Abarimu b'inyarurembo bashishikajwe no kumenya gahunda yo kwihugura mu rurimi rw'icyongereza. Abana bo kwa Pascal bakomeje kuvutswa uburenganzira bwo kwiga. N'urunana. Dore uko bunkanura nk'indagara bafungiye mu ishashi. Mumva imbere se nyine. Ariko mama, kuki wari udutuka koko? Iyo tubiha byica twari kuba twarapfuye kera. Ariko mama, kuki wari udutuka koko? Ibyo mitutse bitwisha tuba twarapfuye kera. None se muraramuka muntera iseseme munsaba ibikoresho by'ishuri ngewe nabohereje kwiga. Ntabwo watwohereje ariko niwe mama wacu. Nuze tubisabe nde wundi ko ari we watubyaye. Kandi musigaye muntondagira uko mwishakiye mwantuza mwe. Kubera ko mwumvise babavugira rero mugira ngo se nabamenagura. Natwe sitwe mama, baratubwiye ngo tuzagaruke mu ishuri twambaye imyenda y'ishuri. Dufite amakaye n'amakaramu. Tunishyura umusanzu w'umubyeyi ku ifunguro rigaburirwa abana ku ishuri. Tunishyura umusanzu w'umubyeyi ku ifunguro rigaburirwa abana ku ishuri. Ndavuze ngo mumve imbere vuba none ahangaha. Use noneho turajyaye. Ko ku ishuri tutasubirayo baranavuze ngo twiyogosheshe mama. Navuze ngo mumva nawe mutagaragase mwabushwiririme. Ariko ma, uzi ko twageze mu ishuri tugasanga ibyo bigisha tutabizi. Kubera ko hashize igihe kinini cyane tutiga. Nababwiye ngo singe wabajyanye mu ishuri. Mujye gushaka se abagura ibyo bikoresho. Cyangwa rero musange wa mugore wabajyanye mu ishuri mu bimusabe. Izo se? None se ubwo turajya kumusaba ibikoresho turi abana be. Yabajyanaga mu ishuri abajyana he? Hari ibyo nari namusabye. None se turabigenza gute muza? Ubu surambaza ngenda bizi kaze. Ntihagire umwana nongera kumva nkangisha amashuri nanjye ntayo nize. Kandi narababyaye mwantuzamo. Kaze, ngwino nkubwire. Ubwo kurubanya musaza wawe mujyanye he muza? Musubiye kuri ndagira ku mashuri muzi ko mudafite ibyo babatumye. None se uragira ngo tubigenze gute muza? Ubu koko tujye kureba izo. Oya, ahubwo tujye ku ishuri twengenge mwarimu tubabarire cyangwa rero tujye gushakisha papa tumubwire ikibazo cyacu. Pase turamukoreye koko. Uziko kuva yava mu rugo namubonye nka rimwe cyangwa kabiri. Goko, uracyari hano nara? Ntabwo utegereje nyogoko. Wantegereje ngo bigende bite muko? Ubu ntugiye gukererwa koko? Erega umenya bya bindi byagarutse. Bya bindi? Ibikisi? Bya bindi wambwiye ko abakobwa bajyamo buri kwezi nyogoko. Umenya byagarutse. Warebye ko ari byo se? Nibyo ahubwo ngize amahirwe mbibona narambara imyenda y'ishuri. Nari kwiyanduza. Ariko rero jya wigenzura neza muko. Urumva? Utazankoza isoni mu bana. Ndashaka agakoresho rero. Ngo agatambaro k'isuku umukobwa akoresha ari mu mihango. Utwo naguhaye wadushyize he nara? Twadutambaro wamaye se. Twose naradutaye. Aho ntimunyumvira? Niko nara. Turiya dutambaro ko nakubwiye ko ugomba kujya utumesa neza ukatwanika hagera izuba ubundi ukajya udukoresha watujugunya ute koko? None se si urumva nzashobora kujya mbona ibitambaro ukoresha ukabijugunya buri kwezi se? Ariko hari pade udense n'amaye. Ngwiki? Bazita kutagisa inyogoko. N'utuntu dukoze neza cyane umuntu akoresha kakamufasha kutiyanduza. Kakuzura kakajugunya kambara kandi. Harewe. Ibyo uvuga se nanabizi rwose nara. Genda umukobwa twakoreshaga udutambaro dusanzwe gusa umuntu akamenya ko agomba kumesa neza kanika kuzuba akaza kukanura kakabika neza kugira ngo azagakoreshe n'ikindi gihe. None si byo ko ari ibya kera. None uragira ngo nguhe ibyo ndafite yewe mwa? Dore enda hano ndebe ko hari agace ka cyakigoma nakase ubushize ngo he wambara ujye kwiga. Nyogoko nawe ukwiye kumva ko ibintu byahindutse ukajya ungurira. Nguhaye ibyo afite kandi nta kindi usabwa no kugira isuku nara. Isuku mu gihe cy'imihango ni ngombwa kuko nutagira isuku uzarwara unanukire bagenzi bawe. Sinshaka kunuka nyogoko. Nudashaka kunuka rero uzite ku isuku. Urumva se byaba ari byiza ugeze mu bantu bakaguhunga kubera kubanukira. Mbega mwari mu Budensiyana niko ubu kera se wowe watsindaga umukino wo kwihishanwa koko? Kubera iki se Kanyabo? Kuko nagushakiye ahantu hatandukanye nkakura. Nuko wanzura ko nakwihishe rero. Cyane pe. Ubundi se wanshakiraga iki muri iki gitondo? Nyine bajya bavuga ko ikintu cya mbere ari amakuru. Ubwo rero nanjye niyo nagushakiraga. Urashaka amakuru arebana n'iki sera? Ni ya gahunda yaduteguriwe yo kwihugura mu rurimi rw'icyongereza nyine nk'ururimi twigishamo. Ugira ngo se nge hari andi makuru nabonye? Nabwiye mwarimu Mugisha ko mugenzi wanjye twiganye yampamagaye ambwira ko bo bageze kure bihugura mu cyongereza. N'ibyo nta bindi. None se koko twinyarurembo twazize iki we? Tabizi se Kanyabo?
ntibikira maze ngo iyo porogaramu yitwa English Proficiency yagenewe abantu bose bakora mu burezi. bivuze ko na headmaster wacu agomba kwihugura se? Erega amakuru mbifiteho ntabwo yuzuye Kanyabo. none se ubwo umuntu waguhaye amakuru kuki atakubwiye aho umuntu agomba kwiyandikisha we? Nuko nyine yarampfunyikiye atanze amakuru y'igice. umva rero nkubwire sibyo muhamagare turi kumwe urumva Budesia noneho tumenye aho yiyandikishiriza n'ibyo umwarimu asabwa byose kugira ngo yiyandikishe. Ahubwo se wahamagara umuyobozi wacu kare kose se cyangwa rero tujye kumureba mu biro bye? umva Kanyabungo di none se sibyo ubu tugire gutya twikore tugende no mu biro by'umuyobozi ngo ba tutanamuteguje. noneho ngaho umuhamagara ubimusabe noneho hanyuma natwe tumenye amakuru y'uko nyine twatangira kwihugura mu rurimi rw'icyongereza. Ese Kanyabo wowe nta nimero ya diregiteri ufite wamuhamagaye? reka nkwereke nyine wowe ufite uwaguhaye amakuru ndumva ariwe wanamuhamagara pe ibyo byaba byiza nimuhamagare rwose akubwire. Halo mwaramutse neza muyobozi wacu? Mwaramutse Ticha Budensiana. Mwaba mwageze hano ku ishuri se ko nashaka kuza kubareba mu biro byanyu? Uyu munsi ndagera aho ngaho ntinze Budensia. Mfite inama ku murenge ariko nimugoroba ndaba mpari. Ubwo nimugoroba ntimuri bugere hano mufite akazi kenshi se? Mu kazi kenshi mfite sinabura umwanya wo kumenya impamvu umwarimu unyoboranye niye Budensia. Ubwo naha nimugoroba. Cyane rwose murajya gutaha nahageze. Hagize impamvu ituma bihinduka kandi ntanakumenyesha mbere. Umamagaye nde Honori? Nari mabuja se ndabeshya mama ari? Oya rwose ubu hano muri aka kanya ndi muganga Devota. Icyo nzi nuko nishimiye kwakirwa nawe mama ari, wambereye umuyobozi mwiza pe. Nanjye nishimiye kukubona kandi umeze neza Honori. Abana banjye baragukundaga kandi n'ubu baragukunda pe. Yewe nanjye Randiri narinda rwose ndabakunda njyana nabakumbura pe. Honori karame muga wowe n'umwana mumeze neza nta kibazo. Kandi nagushimira ko witwaye neza ugatekereza gukurikiza umwana wawe yujuje imyaka 2. Inyigisho zanyu rwose nanonse yatumujyanama w'ubuzima ndazubahiriza keretse iyo ngize ikibazo. Ni byiza kuboneza urubyaro umubyeyi akabanza agakomera umubiri ugasubirana akabona gusama indinda. Yego gahunda uzagarukira kwisuzumisha nk'umugore utwite nayo ndayanditse hano kandi ndayimenyesha umujyanama w'ubuzima kugira ngo azakube hafi akwibutse. Uretse n'umujyanama w'ubuzima se ugira ngo Karemera we yampa amahoro muga apfa kubazi neza ko ndi bujye kwa muganga aranzindura pe. Byiza cyane. Ikindi rero ndakumva ni ugukomeza kwitaho nk'umubyeyi utwite ukarya indyo yuzuye iriho n'ibikomoka ku matungo kugira ngo ubuzima bwawe bukomeze kumera neza n'umwana uri mu nda kure neza. Mu by'ukuri rero mu rugo rwacu ntako tutagira muga. Ukibuka kwita ku isuku mu buryo bwose. Isuku yo ku mubiri, isuku y'amazi yo kunywa, isuku y'ibiribwa, isuku y'aho uba yewe niyo ku mubiri. Umugore utwite akeneye isuku mu buryo bwose. Yego ndabyumva. Kandi rero ibi ndabikubwira ariko nzanabikurikirana. Gute se muga? Umunsi umwe uzajya kubona ubunengezi wawe mu masaha yo gufungura dusangire. Ndebe ko iryo funguro ugiye kurya nk'umubyeyi utwite riteguranywe isuku, ibikoresho byo kuriraho bisukuye kandi ko rigizwe n'indyo yuzuye iriho n'ibikomoka ku matungo. Ko muri iyi minsi suntunga ushobora gusanga nta bikomoka ku matungo natetse muga. Ubwo ntunyumvira Honorine kandi nkubwiye ngo umugore utwite n'uwonsa ku ifunguro rye ntihagomba kuburamo ibikomoka ku matungo. Nibyo kandi rwose ndabizi muhora mubitubwira. Erega ibikomoka ku matungo ntibikorera ubwinshi. Izo ndagara, ako gafi, izo nyama, iryo gi, ayo mata mu ngano nto kandi mu bushobozi bwawe. Ubundi rero turagerageza nk'uko nabikubwiye. Gusa nawe urabyumva ntibyoroshye pe kuko muri iyi minsi umugabo wanjye nta kazi afite. Kudatamuka ngo wicare se Budensia. Ni karibu mu biro byanjye rwose. Niteguye kugutega amatwi. Murakoze Deregite. Nizere ko ntagutindiye kandi ibyo washaka kumbwira bitakoroheye. Aho ntiwagize ngo ni ikibazo nagize muyobo? Nagize ngo ufite ikibazo kigukomereye wenda unkeneyeho inama. Oya da, ni ibirebana n'akazi kandi nabyo ntabwo ari ibibazo. Ni amakuru numvise sinyasobanukirwe neza. Amakuru arebana n'iki? Ni amakuru arebana na English Proficiency Program nk'uburyo bwashyiriweho abarimu ngo twihugure mu rurimi rw'icyongereza. Ayo makuru nanjye ndumva narayumviseho. Mukayumva ntimutumenyeshe muyobo?
uzi ko nayabwiwe n'umwarimu wigisha ku kindi kigo akanambwira ko bo bageze kure bihugura mu cyongereza. Narabyumvise kandi ubu ni itegeko Budensiya. Abantu bose dukora mu burezi tugomba kwihugura mu rurimi rw'icyongereza nk'ururimi dukoresha mu kwigisha abanyeshuri bacu. Erega twe nta kibazo, ahubwo nyine ikibazo dufite nuko twacikanwa. Ariko nta gucikanwa kuko hari aho byatangiye, hari abamaze igihe batangiye, hari naho bitaragera nyine nk'ahani iwacu Nyarurembo. None se uko mwabyumvise ni ibiki bisabwa kugira ngo umwarimu yemererwe kwiga muyobo? Ni abarimu bigisha icyongereza gusa? Kandi nkubwira ko nyine ari abantu bose dukora mu nzego z'uburezi, nanjye ngomba kwihugura kimwe n'abarimu bose. Yaba uwigisha Ikinyarwanda, Igifaransa n'andi masomo, abarimu bose birabareba rwose. Yewe ni mu mpamakuru ahagije rero nanjye nyageze ku bandi barimu babishaka. Tuzishyura amafaranga angahe? Tuziga igihe kingana iki se? Ese tuziyandikishiriza he? Uburetse gutanga amakuru ayo ari yo yose, nanjye mbanze mvugane n'abashinzwe uburezi bansobanurire neza Budensiya. Ubuse ntiwahamagara ushinzwe uburezi mu murenge tukamenya amakuru, tukamenya ibisabwa kugira ngo umuntu atangire yitegure? Wowe genda utuzi ibindi ubindekere, nkwijeje kubikurikirana kandi nanjye ndifuza ko abarimu nyobora bihugura mu cyongereza, kuko byanze bikunze bizazamura imitsindire y'abanyeshuri bacu. Ubuse ntegereza ayo makuru nko mu minsi ingahe Deregite? Ko rwose mfite amatsiko yo kumenya ibyo nsabwa ngo nanjye ntangire kwihugura mu rurimi rw'icyongereza. Niko se mwabana mwe, ibyo ni ibiki? Ko muri babiri gusa kuki mucurano? Erega nuko tuzaheruka kurya ngo duhage papa. Inzara yagiye kutwica ahubwo turahita twigumira hano. Ahubwo se ko bishize tudahaze nta bindi bihari papa. Nibyo munsanganye kaze. Ntimubonye ko tuhahuriye mvuye mu kiraka koko? Papa waretse tukajya kuzana na Muhoza na Nshiziro. Yego papa, nawe afite ibibazo nk'ibyacu. Iyi mama aradukubita cyane akatubwira ngo kose yabataye kurya nabyo ni ikibazo gikomeye. Bana banjye rero nta kindi nababwira uretse kwihangana. Tukihangana tugakomeza kwicwa n'inzara papa. Uzi ko yizuye yadusubije mu ishuri ariko nta bikoresho. Tubisaba mama akatubwira ngo barazitaye ngo kandi nta bushobozi afite. Akababwira se ko ubuzima bwiza yari afite ari Pascal wabujyanye? Ngo wagiye kwiririra. Ngo bibereye mu iraha twebwe inzara iduhondagurana nawe. Nuko mukobwa Jana yababwiye? Yego. None rero ubwo tukubonye ntawe tukigiye papa, turagumana nawe rwose. Kandi na Nshiziro ngo na Muhoza tuzabazana twigumare kuko nukuri mama ari hafi kutwicisha inkoni. Mwabana mwese ubu murareba mugasanga koko iki kibahima twakibanamo koko? Kandi rega abana banjye ibiraka byaranabuze. Rwose ku buryo nanjye nta mafaranga mfite. None se ubu muragira ngo tuzabigenze dute papa? Ubu uravuga ngo nta mafaranga ufite, mama akavuga ngo ntayafite. Amaherezo azabaya. Pascal karamenya kubahwa nyiri byondo. Ariko uragira ngo nzakubwira iki? Ari we noneho wanazanye n'umuryango wawe hano. Mva amafaranga yanjye kiravuga. Mpereza Kanyabo rwose nawe urabona nukuri dore abana nakoreka tuzavugana. Umva ntacyo mvugana nawe Pascal, ndashaka amafaranga yanjye setu. Kanyabo waretse kunkoza isoni. Oye nta magambo nshaka kuvugana nawe rwose Pascal. Umva nguhaye umunota uyu umwe ube wamviriye mu nzu, urankangisha abana bawe se ujye kubazana wari uyoboye ko uwananiwe kwishyura inzu bamwe. Ariko mwagiye mugira impuhwe ko umunota umwe. Pascal noneho arerekeza he? Aba bana bamushakaho ubufasha se barabagenza ati? Naho mu kiganiro runana cy'ubutaha.